Yes, reka mbese ngo ikaze nanone, nizere kumeze neza cyane. Aka kanya rero nkuzaniye story, ni inkuru isa nkaho rero itangaje cyane. Ni inkuru itangaje cyane ku buryo udashobora kumva ibi bintu nawe ngo ubyiyumvishe. Reba iyo foto, urabona isi, iyi si rero, uburwayi bwo mu mutwe rero nabwo navuga ko bukomeje kuba ikibazo. Uyu mugabo yaratekereje, yumva kuba umuntu gusa bidahagije, yumvamo kwibera ingwe. Yifuje ariya mabara y'ingwe, nuko ashaka amadolari 200,000, ni ukuvuga miliyoni zirenga 200 z'amanyarwanda, ajya kwibagisha ngo agirwe ingwe. Yitwa Denis Avina, wiyitaga Starking Card, akaba umuzungu w'umunyamerika. Byaramuhiriye, yabazwe inshuro 14 zose agirwa ingwe. Umuntu yumva umunezero mwinshi rero wo kubasha kwigira icyo yifuza ku cyo yatekereje. Uwo munezero ntiwamaze kabiri, kuko mu Gushyingo 2012 yarirebye ariyanga cyane, kuko ahitamo gukinga inzu neza yari atuye Nevada, nuko ahitamo kwiyahura arapfa. Yarirebye abona atari we, aravuga ati: "Ibi bintu ntabwo ari byo." Iyi nkuru si we urumva wayivugaho iki? Tubwire, jya muri comments utubwire ukurikije ayo mafoto uri kubona, utubwire wowe uko ubyumva. Umuntu wese rero wiyanga, wireba akumva ntiyikunze, akumva uwamu ubushobozi yakwirema akiha agasura ashaka, byarimba akigira igikoko akunda cyane, uwo muntu aba arwaye kandi afashijwe hakibona rwose yakira. Bamwe bakavuga ati: "Se yakira gute?" Bamwe bakavuga ati: "Yakira gute?" Ni gute niba umuntu yahisemo kwigira ingwe, agahitamo kwigira igikoko runaka, ashobora kuza gukira bya nyabyo? Ni ikibazo, iki ni ikibazo rwose. So uyu mugabo rero, kubera gukunda ingwe, yahisemo kwibagisha, maze nyuma yo kwibagisha ari buhabwe amafaranga, ariko amadolari 200,000, urumva ko atari amafaranga make. Umuntu wese wiyanga rero akumva ntiyikunze, akumva mu bushobozi yakwirema akiha agasura ashaka, byarimba akigira igikoko akunda cyane, nk'uyu mugabo wigize ingwe, ariko ntago nawe byamuhiriye, ahubwo yaje kugira trauma, yakireba akabona ariyanze, maze ahitamo gufata umwanzuro. Umwanzuro yafashe rero ni uwuhe? Ni uwo nguwo, nta n'uwundi, ni uwo nguwo. Yahise ahitamo gufata umwanzuro wo kwiyahura kubera ko atari yishimiye uruhu yari yihaye ndetse n'isura yari afite. Aravuga ati: "Reka reka, iyi sura ntabwo nyishaka." Nawe ahitamo kwiyahura. Ngahe nguko, jya muri comment utubwire ubyumvishe ute izi story mba nguhereza. Ameze ukore subscribe, ndabakunda cyane.